wenda kumena urugi, bimeze bite? Mwiriwe. Mwiriwe neza. Wa mugabo ari hehe? Ntawe uhari. Nawe uhari? Yagiye ko namushakaga cyane? Hari ahantu yagiye yatembereye, ariko buriya waza kugaruka niba umushaka. None se urambwiza ukuri koko, ntawe uhari? Ntawe uhari. Nese yaba hari nkamuguhisha kugira ngo tugende bite? OK, nta kibazo, ndaje, ndagaruka mu kanya. None se chérie, uwo ninde uri gukomangara? Yego, njye ntabwo muzi, ahubwo ngwino umurebe. Njye se abantu banganda? Mbana nibyukiye, nabo bandaje neza. Reka nze turebe. Ahubwo gira vuba uzunagura n'akantu, ngwino umurebe. Reka nze. Ari hehe? Singuriya se nawe? None se ko ntari nzi ko ari ahubwo? Oya, ntabwo unyihisha. None uyu munsi njye nawe. Amezi 5 yose umaze utanyishyura, mwaza uncengacenga paka paka, mwaza naza kukureba bakakumisha, nari nje nanone barakumisha nanone. Uyu munsi noneho ntago mavuta yamaye, nubwo byagenda ute ugomba kumereza amafaranga yanjye. Ubu ngubu reba amezi, ukwezi kwa gatanu kuruzuye aka kanya utaranyishyura. Uyu munsi rero ugomba kumereza nta bindi bisobanuro, cyangwa ngiye kuzana ubuyobozi. Mudugudu arahari rwose, aza akemura ibyacu. None se uragira ngo iki, ko nta mafaranga afite? Ibyo ngibyo hose nakarubimbwira, ariko uyu munsi rwose nta rindi jambo nkeneye kumva. Nta mafaranga afite randiro, ni ukuri kw'Imana. Oya rwose, ibyo ngibyo biceceke rwose. Piriyave, ibyo ni ibiki noneho? Ntabwo ndi bubyemere rwose. Njyewe uyu munsi simava rwose, ugomba komereza amafaranga yanjye sha. Utabyemera nako nyine mbabarira murandiro, ntanavugishijwe rega, kubera ko nta mafaranga afite. Nawe urabizi, iyi minsi amafaranga yarabuze. Urajya gukora n'uwo ukoreye akazi akaguhemba amafaranga yica n'ikize pe. Mbabarira basi, uzagaruke ejo. None se kuki uboneye kwishyura indaya? Ukantu nawe utambitse murandiro. None se niba uje kureba inzu yawe, uje no gukontorora ibibera mu nzu se? Kuko nawe utangiye kuzana ubujajwa. None se rero nimba atari ubujajwa, wabuze amafaranga yo kunyishyura, ariko ubona yo guha indaya murara nijoro, ejo n'ejo bundi paka. Ariko randiro, urabizi wowe, ibintu bya tiku uvutumye ko urabizi wowe. Ibyo ngibyo njyewe ntabwo ntabwo ndi bubyumve. Nta mikino, nta kindi kintu, ubuyobozi bugomba kuza, kandi uko byagenda kose ibiri mu nzu yawe, ubundi mu nzu yawe nta n'agatebe ufite wenda ngo nitwe nasigara, wenda bagende banagufungire, kuko ntabwo ndi bubyumve. 500,000 njyewe nagukodesheje aya mezi 5, ntabwo nabyemera. Sha rwose randiro, ndabona wasizoye wamaramaje rwose. Basi genda, nyuma y'iminota 30 uze nguhe amafaranga yawe. Iminota 30? Rwose. Ko nta masegonda ndi burenzeho. Na n'ubu ugenda uhita ugaruka, amafaranga yawe urayabona. Ibyo si ibyo umbwiriza rwose, ndabizi ko biragera aka kanya ndaje ndebe ku isaha, ariko nta n'isegonda na rimwe ndarenzaho, kuko ndaba nanjye nahari, ko nzi kuba amasora. 30 uhita ugaruka. Ehe, reka ngende, nta kibazo. No. Oh no. Dore yuzuye 30. Nawe wagahawe. Ubwo ndakagira iki? Nari mvuze ngo umubosi mwiza ufite inda nziza iteye neza, agakweto keza, isura ityaye, nayigeze rwose. Twishime, dusake, dusagane. Ya minota dore ngiyi, ko nanjye nzi Nawe kureba. ntabwo kurenzaho n'isegonda rimwe. Isegonda rimwe naryo ni uraryishyura. None si uko ntarayabona? Utarayabona? None ubwo wari uri mu biki? Wasanga urimo uraryamana n'ayandi. None se waje? No. Wagiye. Wagiye muri nuza muri misa, waje muri misa muri iyi nzu none. Ntabwo ukwiye kuza wita umuntu indaya. Sinararanye na so, nawe ntuzindaya. Bombo clap. Mufatanye ariko nanone nimufatanye. Ahubwo se ubundi ubwo we wakwishyuza gutyo? Ubu se wari uzi ko arimo kuyacukura mu kirombe? Ibyo nabyumvisha ukuntu uri kubimbwira umushyigikira. Ongera umushyigikire noneho umuha ya mafaranga yaguhaye iri joro, urimo uramufasha kunyishyura. Umva, nanayamuha, ariko wowe ukareka kuza. Ubwo iryo terabwoba uzana, waba wubatse amataje yo ntiwatuza. Ibyo ndabyemera wamaze kuyamuha. Ko nzi ko Ubuguzi buri guhomoka. Ko nzi ko n'indaya zitajya ziruka, ndaba ndeba uyamuhaye. Umva, njye ntukomeze kunyita indaya. Yego madamu we. Kwanza mva rero nkubwire, landlord, nacecetse ugira ngo nakwihanganiye. Iryo zina, ijambo kuwe ryubura kuyo narifite ku mezi 5, misema nkatama abiri y'ubugingo. Okay, Nanjye nta kirashere kibazo. wanjye ndasha. Aha, ukuyeho. Ni agasuzuguro. Ayo ngayo ukuyeho, ima yasigaye, ima Garuka yasigaye. nyuma y'indi minota 30. Okay, icyo gihe ndazana polisi iraba ikunjaniye, noneho ikumbikire, noneho umaremo nk'imyaka 30, ndaba ndeba ko Imyaka iyo mirongo nda iraza itatu se yishe umuntu? Ariko indaya. Hey, sorry, sorry, ntabwo ndi Twasohoka kongera, tukava ntabwo ndi kongera tukagenda kubasereza tugakodesha ababyeyi n'izindi, ni ukuri wowe rwose. ukagumana ubu bushwambagara bwawe. Nta kibazo, muze gusohoka mwamaze kunyishyura utwanjye turi ku mufuka sha wowe. Tutanakwishyuye, wowe waduha n'iminsi yo kwihangana Nta kugira ngo minsi, tubanze nta tuvemo. minsi ngewe nongera gutanga, ndetse n'isegonda naryo ntayo Wowe se nabasha. usohora ibintu urebe ko batagufunga. Kabi ndebe ko batakuziringa hari. Okay, ko batagufunga, reka nkwereke sha, noneho sha, si polisi nayo si, reka nkwereke noneho, reka mpamagare mu Bagira mudugudu. ibyo bahamagara nabo Noneho. barahamagara. Mudugudu se, mudugudu iriya.